yifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo mwogo zero garukira mfizi hariya hirya mburabutuye hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya biryogo n'uwe kimisaga arahariya ariko ayo jya usoma nanjye ndasoma ayo nguko nongeye nagarutse rero aba Kigali mwari musigaye muvuga ngo naragiye ngo mpera i Buganza ngo nagenda ngo mpera ngo za Busanza bwepfo na ruguru ngo na za Nshiri naje noneho ndi muri Kigali. Aba Kigali muraho Nyamirambo mukomere Kacyiru mukomere Remera namwe ndabaramutse Kicukiro na Gikondo amahoro Nyarugenge ubu noneho naje batujute ninje nabi bati kubera ikisi kubera yuko nyine nanjye nariye karungu ubu none insigamugani ngiye kubabwira ni yariye karungu mumbaza muti yakomotse herero yariye karungu ubundi rero iyo bavuze ngo nakariye karungu ubundi baba bavuga ko yarakaye yabishe byakomotse kuri karungu rero wirwamara na biryogo ubwo se numva Nyamirambo simwe nahereyeho rwamara na biryogo akagira umugore witwaga Nyirakamagaza ariko uwo n'uwa kabiri wa mbere yitwaga Nyiraneza inyiye uw'Ineza isa n'umuyange kubera nyine ngo umutima mwiza yagiraga muti byagenze bite rero uwo karungu yabayeho mu gihe cy'umugabo witwaga Mushoranyambo nimvuga Mushoranyambo ntago muri bupfe kumwumva Mushoranyambo niwe bitaga Serugarukira Mfizi igisambo kitigeze kirushwa muri uru Rwanda muramwibutse ngo yaratuye mu Buganza rero ariko ubusambo bwakagira ubusambo butarushwa butavugwa ananiranwa n'abanyabuganza yimukira mu Bwanacyambwe Kigali naje nyine aragenda atura ahitwa mu Gasharu sinzi niba uhumva Gasharu amaze kuhatura ikiri bukubwire neza Gasharu nshaka kuvuga iyo ariyo ubu nuko umugore akajya ajya mu baturanyi gusaba iki amavuta ibirungi bakayamwima aho agiye asaba ibirungi bakabimwima aho agiye asaba ibirungi bakabimwima uko abibwira umugabo Serugarukira Mfizi baravuze ati ariko ahantu rwose saho gutura n'imburabuturo wahumvisha ab'imburabuturo mukomere rero ubwo Gikondo namwe nabazi imburabuturo niho bitaga aho ngaho Gasharu rero nuko baraje rero batuye aho ngaho baturaho rwose Serugarukira Mfizi n'ubusambo bwe ubusambo arabubana ngo akagira amashyo menshi y'inka ariko ntagira abashumba akagira umushumba umwe wenyine akaba ari uragira izo nka akazibamo ibindi akayifatanya n'umugore we ariko noneho ikintu cyitwa kumukorera ku mavuta cyangwa kumukorera ku mata Serugarukira Mfizi arewe yakurangiza Serugarukira Mfizi ntago muzi wowe yari umuntu w'igisambo ariko igihe kiragera nyine kubera yuko n'ubundi uko bisanzwe iyi si twese nyine ubuyituyeho igihe kikazagera ukajya kuyituramo noneho arapfa apfuye rero asiga umugore witwaga Nyirakamugore mujya mwumva nyiba muririmba Nyirakamugore yarakahiye mujya mumwumva se nuko n'umukobwa witwaga Nyirabishangari ntabwo ari Nyirabishwangara oya Nyirabishwangari iryo nariye ntabwo ndimo kumva aho rikomoka ariko ni amazina nyine kandi izina ntirikujije none nuko babaho rero na wa mushumba umwe bakabana karagira izo nka biza kugira ngo na wa mushumba arapfa nawe aragenda hakaba umugabo rero naje kubabwira witwaga Karungu wari utuye mu Rwampara hariya za Nyamirambo hafi aho ubwo barabifatanya rega ubwo ugiye kumbwira ngo Nyamirambo yishyura ukwayo Rwampara ukwayo kera barabifatanya kukabivugira hamwe ngo se murambaza iki nuko akagira umugore rero witwaga nyine Nyiraneza nabo babwiye uw'Ineza isa n'umuyange nuko aza kumva rero yuko hari imburabuturo handi nakubwiye mu Gasharu hari umugore nyine Nyirakamugore ufite inka nyinshi yabuze abashumba
kuko rwose niwe waragiraga agakurana n'umukobwa we. Nuko ajyayo rero ati rwose mumpa amata. Agezeyo bamuhaye imbyeyi zinizo, ariko bati ugenda ukamena iki byose ariko uzaze kuragira. Aravuga ati reka mbegere. Ahita yimuka aza gutura mu gasharu hafi aho ngaho, nawe azana n'umugore. Ntiwumvise ko babonye inka zikamwa amata? Noneho rero abwira Nyiraneza ati rero twumvikane Nyiraneza, ikintu cyitwa ikivuguto, ikintu cyitwa inshyushyu urebeho. Umugore arabyemera ati gusa wenda ku cyerekeranye n'amacunda nta kibazo, ujye wisanzura. Nyiraneza abaho ngaho n'umutima mwiza, akanywa amacunda rwose, ariko ikivuguto reka da, inshyushyu reka da, bikaba ibyande ibya Karungu. Nuko rimwe rero ngo aza gutemberera hehe, atemberera mu baturanyi, aragenda abwira abandi bagore yuko yapfuye urupfu abayeho. Abandi batereka reka nta soni, akubuza inshyushyu akubuza ikivuguto, narangiza ngo ntukarye no ku birunge. Jya ugenda wowe, jya urunga, nataha niwarura nawe ufata indosho musangire. Indosho ubwo abana bakiri bato barimo kubireba ni kakayiko k'igiti. Byose nzabivamo, ariko nibyo. Nuko rimwe rero umugabo Karungu aratashye, ageze mu rugo. Nuko Nyiraneza yarura ibiryo, umugabo afashe indosho n'umugore afashe indi, barariye barasangiye. Karungu aranuma, ariko biramurya imbere, arashira. Avuga ati nzaguharika, ati nzaguharika. Abaragiye Kacyiru, sinababwiye so sinabaramukije, agiye Kacyiru aharambagiza umukobwa. Uwo rero uwo mukobwa niyo witwaga Nyirakamagaza. Umugore wa kabiri aramuzana, ahamugejeje aramubwira ati twumvikane, dore icyo mpfuye na mukeba wawe n'iki ngiki. Inshyushyu ntugakoreho, ikivuguto ntugakoreho, ikindi by'umwihariko tujya twumvikana tutazapfa, oya tutazapfa ubusa. Sinzigere mbona wankoreye ku birunge. Ati nkunda ibirunge, nicyo kintu cyonyine Nyirakamagaza ntituzapfe. Nuko Nyirakamagaza arabyemera, ariko mu kubyemera amubera uwa Kacyiru nyine. Amubera umunyamugeni ko tujya tubyita, agateka akihinduza. Urumva yarangiza akamugaburira, agateka akihinduza, cyangwa se ibisigaye nawe uraza kubyumva nyine. Tujya tugira tutumushyushyu. Nuko akabirya mu cyayenge. Umugabo ngo arabicunga, rimwe aza kumugwaho, araceceka. None ahita amubwira ati uzi n'ikindi, njyewe ntabwo nyishaka kurya ibirunge noneho bishyushye. Ujye uteka upfundikire, ubyihorere, nzajya mbirya bimaze guta umwuka, bimaze guhora. Ati binekira. Abona ko umugabo yamuvumbuye, arabyemera, ariko akajya ateka, agapfundikira inkono, akarekera iyo. Noneho rero agateka, yateka, umugabo yaramutegetse ati ujye unsanga aho ndagiye, noneho usigare ku nka njye gushokera. Umugore akamusangayo. Aho umugabo yagiye gushokera, agahita aca ruhinga nyuma no mu rugo, no muri bya birunge hubu akaba arariye. Umugore yataha akareba inkwakoze, akayoberwa umuntu mwibi birunge bye, arashakisha ayoberwa mwibi birunge bye, ariko aza kugira atya burya ngo nawe uyoberwa umwibye ayoberwa wagize ate, aho amuhisha ariko ubukeka. Nuko aravuga ati nanjye nzagufata. Nuko rimwe rero agira gutya ngo aramwihisha, amaze kumwihisha atuma umwana ati genda umbwirire so ngo iwacu Kacyiru bantumyeho ko ababyeyi barwaye barembye, utinye ndagiye kubagaho. Umwana aragenda abwira se, ese ati nuko bigenza? Undi ati yari yahishije se. Umwana ati yego. Ati nsigarira kuri izi nka, noneho mbanze nshokere, noneho ndaje. Aba arihusa tere no mu rugo. Komba ubwo umugore ari munsi y'urutara abahubutsemo. Ati ndashaka kugira ngo umbwire uri mu biki.
Karungu amubonye yewe ubwoba isoni biramwica ati uri mu biki n'igihe cyose nabarije umuntu ndira ibirunge kumbe niwe wa mugabo we ariko nasone abagabo Karungu ngo abafashe ikintu bita uburakara mukubitu iyo nuzi urwo rwese umuntu uza ari umukubita mu maso umugore ngo ntabararakaye umugore wawe afata ubushungu ngo arazamuka abamufashe iki amenya ajomba ku kintu bita amazuru aruma amazuru arakurura aracira ajugunya hasi Karungu arataka umugore arangije afata bya birunge aranabimusiga ahantu hose Karungu ko ataka ati ndapfuye urumva nyine yari yarumye ibi byose byavuyeho abantu barahurura bahageze basanga umuntu nta mazuru nta muntu bati bigenze bite bati deregira aramurumye bati amaye inkuru rero ikwira Kigali yose murayibona Bwanacyambwe ubwo birazamuka Bumbogo ubwo mwumve ko byakomeje mu Buriza biragenda birakwira u Rwanda rwose bati umugore witwa Nyirakamagaza hari umugabo we Karungu amujije ibirunge aramwibye none Karungu amazuru yavuyeho bati yari ya Karungu mwiki bati yari ya Karungu noneho biza kuvamo umugani baciye babonye umuntu wagize ute warakaye wabishe kurya Karungu rero nukurakara cyane nukubisha ukagira umujinya w'umurandura nzuzi nibyo bita kurya Karungu kwako nyine Nyirakamagaza yarabishe ahita aruma amazuru ya Karungu ngayo nguko abi Kigali nuko nari mpagaze ngayo nguko